bigaragaza yuko ufite ikibazo swat ufite complexe d'inferiorité kutize cyangwa se kuwizura umuswa yego ufite complexe d'inferiorité kutize cyangwa se kuwizura umuswa cyangwa se ufite ama traumatisme mu bwana bwawe runaka hari igitabo naho ndi gusoma kitwa ngo ngeze kuri iyo jambo mita nkupa mita nsimbuka nkasoma aho yasoreje nkahita muva ubwo ni comment ariko ahantu twansekereje nimba rugiye kunyita ikigarasha iyo navuga yuko ubwonko bwanjye bucuramye arabanza akakubwira ko uri umuhanga mukanya ko yakari ikigarasha cyetse nimba no kumuhanga bisigaye bigira umuntu ikigarasha ariko byo byose soma bitangira nagera ku ijambo rigaragaza ko winjiye muri negative nkahita nsoma uko wasoje akenshi biri hagati ntabyo menya kandi biri hagati nibyo bikorogosha mani magambo nabigiye umutwe cyane nago wan stress ngiye hejuru y'iki nifite yozo byo kujya gushaka ibirayi ukuntu impamvu nafashe umwanzuro ikintu cyose nsomye nshaka kugitekereza ho umwaka nkuwe ndashaka kwandika muri comment ngo ikigarasha gusa nkamara umwaka ntekereza uburyo yisi ikigarasha ngiye ko nabwiye ndabwiye ngo umunsi ubona udashaka kwita Paul Kagame ikigarasha ntukanyite ikigarasha nta bintu mvuga atavuga Nimba mvuga ko abantu barya hari umunsi atirirwa cyaha Ingegera Zirya Mwongeye kwirirwa nshuti bakunzi mu Umubavu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane kuri mu mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye turabashimira ko mukomeza kutugira inama muduha ibitekerezo abandi mukanatubwira ibyo twakuramo n'ibyo twakongeramo kugira ngo tubashe kubaha ibiganiro bibanogeye ibyo rero turabishima kandi tubiha agaciro cyane mukomeze rero mugubwe neza aho muherereye Mwahe muronke abari guhaha abari gucuruza mwunguke mucuruze mwunguke kandi mujye mumenya nyine gukoresha igihe kuko nicyo kizatuma mubasha kugeraho ku byo mwifuza byose kuko muri iyi minsi byo igihe kirasaba ko umuntu agikoresha neza ku buryo kandi bwihuse kuko n'iminsi nayo ntago iba yoroshye hanyuma rero turabakunda cyane tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu cyangwa se mu biganiro byacu tubahaye ikaze turi kumwe rero na apotishe mutabazi muramumenyere ku mavuta y'online dukunze kuganira nawe muri ministry kuganira kubera ibitekerezo bye bikomeje kuba inyamibwa no gushimwa n'abantu batari bakeya bagenda babitugaragariza muri comment bityo rero bigatuma dumukenera kenshi kugira ngo akomeze abahe ibyo bitekerezo mukomeze mu byungukiremo apotishe mutabazi meze neza meze neza ndakomeye Kigali ndi kugenda nkimenyera maze kuba umunyamujyi baye nka ya kipe ngo ni le stade ntabwo twamenye yari giti ya kipe ngo ni le stade nanjye maze kuba instade niba ariko babyita ariko buriya hasigaye stade bisobanura abanyamujyi asigaye iminsi mike ngo bigende bite ngo turebe ko basubira muri ya myanzuro ok nageze ngo wenda iyo minsi nirangira uzabuze ko ari tegeko kuko babifungura uretse ko urebye hari igihe wasanga n'imibare itakimeze nabi bazabifungura hanyuma tugiye kuganira ariko nagira ngo tubanze twibande cyane cyane kuri comment abantu baba baragiye batera tubanze turebe se mutabazi ku biganiro tugirana nta mijugujugu urakira mbere y'imijugujugu kambibutse akangaka ntaza kwibagirwa abantu benshi bakunda kumbaza muri izo za comment cyase n'abandi baca ku ruhande ati se cano yawe reka mvuge ngo cano ya mutabazi numvaga byoroshye wakandikamo amazina yabwe tuyibona ariko reka nyivuge ni aposo mutabazi youtube cano ya mutabazi ni aposo mutabazi official ukabona ifoto ya mutabazi nyine ugahita ukora subscribe cyase ukare ibiganiro biriho kuko ari iby'inyigisho hanini noneho wabona ubikunze ugakora subscribe naya ndirimbo nakoze ya Afrika mu gihombo ni huyisanga uzayisanga kuri iyo channel rero ikindi navuga ni iki gitabo gitabo kigura 15,000 kitwa African Poverty is a Choice nk'umwanditsi mu bitabo 25 nanditse harimo n'iki ngiki African Poverty is a Choice
none nagikoze a discount gishyira ku 5,000 mu gihe cy'ukwezi. Ubwo rero profita uze kunyandikira uze kugenda ukore subscribe aho ngaho mve ku 2,000 by'aba subscribers nzamuke na ingere ku 10,000 nk'abandi bana tujye tunaganira nyine nge mbakorera ibiganiro kubera ko mwabaye audience iryoshye none nindangiza kandi n'icyo gitabo mu gitumeho ukibonere ku 5,000 aho kukibonera 15,000 aho tukikuzanira aho tuye ukongeraho amafaranga ya transport yacyo muri Kigali mu ntara tukacyohereza igihe imodoka ziri kugenda abantu bari hanze tukabohereza soft copy cyangwa se tukazagishyira kuri poste kikabageraho. Nimero ni 0788935133 aho ngaho igitabo kabasha kukibona ndetse na cya kindi ndi kwandika ukabasha kugitegesha ariko usimbuka aho ngaho rwose Apostle Mutabazi official ukore yo subscribe nubona hagushimishije reka dukomeze rero comment na nari nakubaje nti ntamije ugujugu wigize wakira abantu bakubwira batari ko se bite ko abantu bamenyere mu Rwanda kabantu bacicitse ntamije ugujugu nge nakiriye yoretse nk'abantu babiri cyangwa batatu ariko ntago nze soma ndanabwiye ko ntajya soma comment nubanga ushaka gutuka Mutabazi uzace kuri nambaye wenda niwumva ari cyo byamara kuko muri comment byo ntayabona pe icyo ni kimwe cyose nimba ushaka kugira ngo ugaragarize abantu ko wamututse cyase ugaragarize abo ushaka kwigaragariza yuko wamututse ariko nimba ushaka kugira ngo umutuke abyumve no kuri uzihangane ikindi kandi rega buri gutuka Mutabazi ahubwo uri kwigaragariza abantu kuciriritse buya nubona abantu ijana bagutanze ahantu bose bakemera umuntu kuza umuvuga ibindi buya ngo nugayira kwavu agomba kuvuga ko ruzi kwiruka hari umuntu cyose nakunze iyo message ni ndende buriya noneho inavuga ibintu biri negative soma bitangira nagera ku ijambo rigaragaza ko winjiye muri negative nkahita nsoma uko wasoje akenshi biri hagati ntabyo menya kandi biri hagati nibyo biba bikorogosha mani magambo nabigiye umutwe cyane ntago wan stress ngiye hejuru y'iki nifite ibibazo byo kujya gushaka ibirayi uko impamvu nafashe umwanzuro ikintu cyose nsomye nshaka kugitekereza nk'umwaka nk'uwe ndushaka kwandika muri comment ngo ikigarasha gusa nkama mwaka ntekereza uburyo yise ikigarasha njye ko nabwiye ndabwira ngo umunsi ubona udashaka kwita Paul Kagame ikigarasha ntukanyite ikigarasha nta bintu mvuga atavuga nimba mvuga ko abantu barya hari umunsi Atirirwa cyaha Ingegera zirya mu by'ukuri nkamwe n'ese urakinyitira iki ngo kuvuga ibitagenda none se ko nawe hari igihe yajya afata speech akavuga ibitagenda nimba ibyo ngibyo bihagije gukwalifying umuntu ko ari ikigarasha ubwo icyo gihe nawe yaba ari cyo so nimba utakimwita ku cyo kinyita kuko ngo no iyo tuvuze ngo hariho nawe harijya wavuze ngo hari agatsiko umuntu agatarakara urakajwe n'iki ngire ntarahira agatsiko niyo akavuze muri speech mu by'ukuri je ndikumva ahubwo ufite ikibazo cy'uburwayo ntazi yaravuze ati ndabizi hari abazakwegera ubwo se agatsiko yavugaga ngo bakagwa ngo uzaze tukwereka uko ibintu biyoborwa yarari kumu briefinga kuko azi ko abo bantu bajya babaho unamubaje amazina yabo yayakubwira none ntiyayavuze kandi waranayazi Mutabazi nanjye navuze ngo hari abantu b'ibyondi n'urugero amazina sinayavuga kuko wenda we ngiye ntanabazi we kuko abazi ariko akababona wenda ari ibyasenyuka byo ayavuze weho wivugira bari mu mibare igaragazwa mu byegeranyo bitandukanye biba biraho ngaho bivuga biti uretse nibyo ngibyo nge navuze ngo nimba umuntu ari munini afite 20 akancaho ntago bikeneye cyegeranya kujya muvuga ko ari munini ni munini niko mbibona ahubwo wumva ari mutoya agenda umupime ntago ibyo ngibyo rero twakabaye tubipfa so mu by'ukuri wene nkuryo mava ngo uravuga ko abantu barye n'isi umuntu usanze afite imitungo ihagaze nka miliyari 70 sarere yari miliyoni 2 ibyo ngibyo se comments ifite mon intelligence ushatse kuvuga ngo nimvuge yuko nta yarya byaba ari ngushaka kuvuga ko nabaye ikigoryi nkaba ntarabimenye kandi kindi burya nimba mvuze ngo bararya singire ntungu rutoki ubundi sari uri bukurwe nuko navuze ngo bararya burya erega muri bino bintu byo kuvugira kuri media ahantu naba ngusenyeho nigiye naza nkavuga izina ryawe nkavuga ni kanaka afite inzu ibunaka ihagaze agaciro afite n'indi bunaka ifite agaciro afite n'indi bunaka ifite agaciro abana biga muri iki gihugu muri Amerika ihagaze aya mafaranga ayahembwa n'aya ngaya nanarize nkavuga ni mukoze imibare murabona uyu muntu atatwiba
nibwo nangusenyeyo oya aho ngaho ubwo mbagushumikiyeho ubundi umuntu ashobora kubabazwa gute n'ikintu wavuze kandi utamuvuze ikindi hari ikintu njya mbona mu buyobozi bwacu uvuga ibintu bya biri mu bwenge ari we wakabaye yagize ubwo bwenge akakurakarira none se nge nige wagutumye se gutekereza ibintu bitari mu bwenge uko erega buriya ikintu nakubwira utashobora kubuza iyo umuntu agiye akavuga ibintu biri mu bwenge none akagiye akavuga ibintu bitari mu bwenge abantu barajajinga kandi kindi aho kugira ngo urakarere wa muntu nawe tangira kujyuvuga ibintu wabinonose wabigenzi wabisesenguye kuryo nubisohora buri muntu wese avuga ngo wow ibintu byose bitekerejwe neza Yesu igeza akora igitangaza ngo afata amatwi igitsipa amatwi abanga ifata ngo kizibutse ngo ngo byose abikoze neza dukeneye leta ikora ibintu uri muturage akaba ibintu byose babikoze neza akandi harimo abantu benshi babahemberwa ibyo mama ni magambo rero nibakora akazi ka rero imijugujugu nagiye mbona yagiye nshimisha umuntu ajya kukubwira yuko uri ikigarasha agatangira yandika ngo ngo mva mane ubwo ngumita amenye imyaka afite dusigaye dufite utwonde dutoya rero utwonde tw'utwana kowe mu nganda aba nganda sisi akaba na nganda atatu bita butuyu utwonde twa butuyu rero twagiye tunyandikira ngo mva mane ngo uri umuhanga ngo ufite ubwenge bwinshi bya atari shanga ko wakoze n'umunwa ngo zikuvuga ariko nanone ngo uzareke ngo ibyo ngo bya politika ngo ngo ugenge muri babijya amadini ngo mwirwa mwibiramo abantu ubwongereza kuri iyo jambo mita nsimbuka nkasoma aho yasoreje nkahita muva ubwo ni comment ariko ahantu twabutuye twansekereje nimba urugiye kunyita ikigarasha iyo navuga yuko ubwonko bwanjye bucuramye arabanza akakubwira ko uri umuhanga mukanya ko yakari ikigarasha cyetse nimba no kumuhanga bisigaye bigira umuntu ikigarasha ariko ibyo byose nuko abantu banyumvise nabi abantu banyumvise nabi mu ishuri wigeze ubu wa mbere nabaga uwa mbere igihembe ishatse mani magambo nabaye wa mbere gake gashoboka bo ubwo ngiye kuvuga Trump waravuze ngo ni umuntu wa fake Trump renda mufana baba we buri imanda uburyo twayibushije nge muntu warwaye nkaremba Trump ni umuntu wanjye na mbere yuko aba president nasomye ibitabo bye icyo yanditse muri 90 cyitwa the art of the deal the art of the deal nsomye igitabo cyitwa how to get rich nsomye igitabo cye na Robert Kiyosaki cyitwa why we want you to be rich nsomye igitabo cyitwa think like a champion umba Donald Trump ibitabo byose yanditse yagiye kujya gutorwa narabisomye None hiya mu majanda bagani sima man ubwo wanjye araje agiye kwazamo kakavuye ubwa mbere turatora ubwa kabiri dukubitwa inshuro nta kundi byaje ariko Trump yigeze gusubiza abantu barumva ngo ariko mukora igihe uvuga amagambo bigaragara ngo kubu yavuga n'umujinya akarishye nkaho utari umunyapolitike atabanya politike bazwiho kuvuga baseka bavuga amagambo bashyiramo ubwenge bwinshi arabo ngo man ngo batipe bari hanze ahangaha ngo utihagazeho ngo no kukurya bakurya yavuze amagambo y'icyageze abango ngo they can literally eat you alive bakurya urehe muri muzimba ahita nisekera arayice baramubaza ati ariko hari abantu bavuga kuri umuntu ngo wa fake ngo urebye ngo w'amafuti mutaka urakabaye uyobora amerika aravuga ati ibyo bintu abantu bavuga sinzi ikibazo bafite ati ikintu cya mbere Trump ndaza kugaruka ku kibazo warumbajije ati ikintu cya mbere Trump ati nakoze company zigera kuri miliyari zigera mu 10 z'amadolari ufite company ya real estate ikomeye ifite amafaranga menshi mwisi Trump Corporation ati njewe ibyo narikoze ariko muri Amerika bavuga ngo I'm self made millionaire none baravuga ngo I am self made billionaire ati ibyo bintu bikora abantu bake mwisi gutunga miliyari z'amadolari warazikoreye ati ibyo bintu bikora bake mwisi ubundi ibyo bintu bikora abantu nyine bafite IQ ifatika muri iki kinyejana tugezemo abantu bize kandi bafite gutekereza ko gatangaza barori page bakoze Google na Sergey Brin Bill Gates yakoze Microsoft ari kumwe na Paul Allen akaza na Mark Zuckerberg akaza na Pierre Omidia wakoze eBay akaza n'abantu batandukanye uriya Warren Buffett akaza uyu nguyu Jeff Bezos uyu nguyu umukire wa mbere ni Elon Musk umunyafrika no muri Afrika y'epfo ufite imodoka yeah.
zitwarwa n'amashanyarazi. Abo nibo bakunda kubikora kugira ngo kuri miliyari y'amadolari n'abaperezida ba Afurika. Ariko abaperezida ba Afurika bo bayakura ntuhambaze. Abaperezida ba Afurika n'abana babo n'ababyara babo. Trump aravuga ati rero nje kubona ati kuba narabikoze njyewe nabo bararwanye mu mashyamba ntabwo ayo mafaranga yagira utaragiye ishyamba ariko ati nanjye rero nundi umuntu wageze kuri miliyari z'amadolari ati ibyo bikora abantu bakeye ati kuba ko Trump ntari umuntu urenze ati ibyo ni mu byibagirwa ati Trump nyobora igihugu cya mbere ku isi Amerika ati kuba naratsinze amatora kuvuga ko ntarenze ibyo bintu mwarasaze ati Trump ndi umuntu w'umumiliyaridere ugira shoye ikurikirwa cyane muri Amerika ko agira ikiganiro cyitwa The Apprentice yikorera ubwe the only presenter kuri television ariko ati ibyo bintu hari undi muntu wize wose ahubwo aravuga ati njye Trump nize ku ishuri Wharton rya business riri mu mashuri ya mbere ku isi aravuga ati Trump ni gute se ntakaze ahubwo ati njye Trump ndakaze nagize ayo nkurwenya ariko reka ngaruke ku cyo warumbajije muwambere nabagwambere muwambere nabagwambere ndabyuka twigaga hano kuri ku ishuri rikakira iriya kore irikakira hariya kuri kaburimbo hafi na rabie none igagamo maneho ndabyuka rakana twiganaga ntibuka isura ntibuka n'izina gusa ikintu nibuka nuko twanganyaga amanota buri gihe wabo barabatutse wenda sinzi impamvu bivuze nuko nyine ibyago byabaye bishobora kuba byarabajyanye ariko wumve twari inshuti patana rugi mu kizami icyandikwa bamushyiraga mu mpera y'ikibuga bakanshyira mu mpera y'ikindi kibuga ikosa yakoze ryatumye atuzuza niryo nanjye nakoraga wabyemera nimba yibeshye ntashyiremo akitso nanjye nibeshyaga ku kitso noneho barimo bagezeho birabatangaza ikosa yakoze mu mibare niryo nakoraga amanota yagize akaba ariyo ngira iryo yakoze mu kinyarwanda niryo nakoraga amanota yagize akaba ariyo ngira nicyo cyatumye dukundana kubera ko amanota nagiraga 99.25 akagira ayo ngayo 98.25 nawe akagira ayo ngayo ntitwajyaga turenga ntitwajyaga tujya munsi yayo ikigembwe cya kabiri twahise tugira gute birakubita mu ndini ga mu mbere igembwe cya kabiri ngeze ikongo mu nkambi ndavuga ni sinakomeza kwiga mu wa mbere bahamagara ngo abajya mu wa mbere mu gihembwe cya gatatu ko mu Rwanda harimo ibice bibiri numbaze nuko ibyo bintu byari byarikoze hari abari bageze mu gihembwe cya kabiri n'abari bagiye gutangira umwaka u Rwanda rwari rufite akajagari wese yivurirwa nuko ibintu byari bikoze none barabanga abajya mu wa mbere mu wa gatatu urumva ko ariwo nagombaga kujya ntiwapfa mu wa mbere narawize wana batabajya mu wa kabiri mu wa mbere mu gihembwe cya mbere sinabyumva abajya mu wa kabiri mu gihembwe cya gatatu ubwo umwaka wa kabiri narawusimbutse no nasimbutse igihembwe kimwe mu wa mbere simbuka n'ibihembwe biri mu wa kabiri nitanje mu wa kabiri mu gihembwe cya gatatu ndangije mva ku mwanya wa mbere ntangira kujya mba nk'uwa 16 biragenda mu wa kane ngarutse mu Rwanda nibwo nongeye ku wa mbere naraje mu wa kane twari mu gihembwe cya kabiri mu wa kane noneho mu gihembwe cya gatatu ngira uwa mbere nuko mwarimu yankubise n'ubuyo duhuye buri gihe mpita nibwo ko yankubise uramwibuka mwarimu wawe uwo mwarimu bamwitaga speciosa n'inshuti yo mu rugo yabonye imirimo mubare hari agakosa nkoze kandi asanzwe aziko mbizi kandi atari bumbwira ari mwarimu aransibura mpaka nkikoze kandi mu kizaba ibyo ntibyemewe aransibura nakandi katoya akansibura mpaka byandika neza nduzuza noneho mba uwa mbere ariko ndavuga nti yansibuye kandi ku wa mbere nakuze rero ntakunda ku wa mbere nakundaga kugira teori ivuga ngo ku wa mbere ntabwo ari bikugira umuhanga nongera ubwo mva mu wa kane mbaye uwa mbere njya mu wa gatanu nigana na mushiki wanjye ukajya uwa mbere nkaba uwa kabiri cyangwa nkaba uwa gatatu ibintu nk'ibyo noneho birangije nyine tugira mu wa gatandatu tuva mu wa gatandatu nyine njya muri secondaire naho nkajya nibera imyanya y'inyuma kubera ko nirwaga niterura icyuma ubundi nkaza mu ishuri nkibera nk'uwa karindwi ubundi niyo myanya nakundaga kuko uwa mbere navugaga ko ntacyo bitakugira umuhanga kuko nabaga nzi ko abantu bose baba ba mbere nabarusha mbishatse ariko nyine
nkumva atari ngombwa. Nongeye kuwa mbere ryarwo icyo kibazo nse n'ukivuyeho. Eriki. Kandi kibazo cyo cyandarangiye. Oya, wowe wari kumusobanura igiformule kingana gute? Ako nakantu gatoya kari kari mu byo mwari wari kumubyine urabona hano tugeze x kare gari witi ubwo bivuze ko x gari de racine kare de. Ngo kubera iki? My friend. Racine kare y'umunani ni de racine kare de. Ngo gute? Hariya turi mu wa gatatu universite sha ndekeye kugusobanura kabisa. Wewe nuzi ndagusobanura iki? Naguzi gushaka racine kare y'umunani. None sungu ngo donc arabantu sanga aribo twiganaga. Ariko nubwo byabaga bimeze gutyo babaga bafite imyanya ikomeye mu buyobozi. Twigaga nijoro. Ubwo rero kandi bakayibura neza none se system igira bikenera ko bayiyobora none se racine kare y'umunani katari iyobora. Ariko wenda navuga ko universite nicyo cyatumye mbu wa mbere kuko ndabyibuka mwarimu yandikaga ibintu ku kibaho ngiye buriya mwarimu acyandika ibintu ku kibaho atarabisobanura mpita mbyumva noneho ngiye namara kubyumva agata akabisobanura noneho yabisobanura bwa mbere uwahari akamubaza uwahari akamubaza nkahita nisohokera nkigira kuri bar nkirira tize nkaza kugaruka nsanga bakiri kuri cya kintu iminota 30 tumaze kuri bar bari bakibasobanura bya bintu banditse ku kibaho nkabyumva ndavuga ngo nuko nkuko bigiye kugenda numfata umwanzuro wo kuzajya nza ku munsi w'ikizami gusa niba narize universite niba narahise nkaza ku munsi w'ikizami buri saha nkatira note nkagira ya mbere kose bwo ibyo ntiwabisobanura ute nkaza ku munsi w'ikizami isomo ntazi ni isomo ryishwa nande ngo ni kumarane dr kumarane ryitwa ngo iki bakambwira ntiza note ni page zingahe 24 okay ariko ukuntu bajyaga baduha ibibazo bakaduha ibibazo 10 bazazanamo 7 ariko ye ariko man umuntu uyobora education ni umuntu w'umugabo kabisa education pour tous pour tous et réussite pour tous bose bagomba gutsinda mwarimu yaba se yaduhaye ikibazo akakigarura uko yakakiduhaye gikosoye akakigarura ariko agahinduramo hari handitse 10:15 baramubwiraga ngo yabahaye ibibazo atabahaye tunuwe ngo twabyarimo bamaze kumera nk'ibyemewe yuko baduha ibibazo bikosoye 10 bakazanamo 7 akazana n'utubazo twa cite define differentiate dutatu cyatubiri twiyongera kuri bya bindi baduhaye mani magambo urumva ntago byabaga bikomeye so urumva ko kuba uwambere aho ngaho ntago byari ibintu bya feri iremereye nubwo ndabaga ntarahageze ariko ndibuka mbu uwambere mu wa gatandatu byagenze gute ikintu cya mbere bamuhaga amafaranga ya note nkayarya bien baduha amakayi nkafata ikayi zimwe sinzigure nkafata ikayi urabona ikayi y'akazu y'utuzu ntago ari imirongo nkafata akazu nkagacamo undi murongo hagati nkajya reba nawe ibintu wakandika mu kazu ukandikamo imirongo 2 ikayi imwe nkayandikamo amasomo 5 andi yose nkayarya nkajya namanyarya noneho ahantu nari ntuye munsi ya Sainte Famille aho gatoya twari externe sinajyaga mfata urumva nta note mfite sinajyaga niga nta n'umuriro wabaga uri mu rugo noneho umunsi umwe mu gihembwe cya kabiri turangije icyo twitaga ama interrogation tugiye kwinjira mu kizami mbwira abana twari turi kuvugana ngo sha nti Damascene naradusuzumye tu kuva twaza hano mu wa kane ni wabaga wa mbere none turinze dusoza none umwana warubivuze ngo aradusuzumye ashanga tugiye kurinda dusoza cycle superieure yose ari wo wa mbere ndavuga ni sengwe byarabananiye ngo mvaye ko banyitaga Buddha ngo ko Buddha twanga ko yemera ngo ibintu byo kuvuga ngo wese warabyanze ndavuga ni dutege ariko umva ama interrogation yararangiye ni dutege nza bo wa mbere turatega ubu kintu nagomba gukora ni kimwe nagomba kujya nzinduka nkatira note cyangwa se rimwe na rimwe nabona umuntu urara ntijije izo yize akantiza ariko nawe afite amakaye abiri akagutiza iyo atari buhereho yiga nkayirarana urumva ko mu rugo nta muriro uhari none nkaza kwimusubiza mu gitondo akantiza iyo yararanye ariko ubona bwo kumubona hari igihe bitapfaga koroha byakundaga gushoboka kuri note twafotoza kuko kuri Tom Mwima twakundaga gufotoza amanote akaba dufitemo nk'amanote y'amasirabisi atatu atandukanye nkamusabaho sirabisi imwe nkagenda nkayiga nkaza mu gitondo nkayimusubiza kampindi sirabisi nuko noneho arantu najyaga ruguru mwafande twari duturanye mu Kiyovu
hajya ntunga ku itara ry'iwabo ryo hanze hatunga yo gutya amaso yange buri arasoma nshaka ko ari mu rwijiji nkasoma ibintu nkasa ku bintu n'igice nshaka gusoma ibintu biri nkano gutya kandi mutunye ubute duto none nangiza nkatunga yo ku itara gutya nkasoma za note nkazirangiza umutwange rero warafataga ari nka computer zose nkaziteramo mu gitondo nkagenda abantu bari kudukurikirana nabigisha technique yo kwiga utagera mu ishuri wegera umuntu w'umuhanga ahantu ari kwiga akaba ariho wiga ko basuka ikosa rya mbere bakora biga ahantu atari atashaka kuza ikibazo ajya kwiga plan d'ikuru wa ahantu akayifata mu mutwe plan d'ikuru ntabwo mwemwe yayikubaza ubundi umuhanga ikintu cya mbere kimuranga agisoma paragraph yazamo ikibazo ahita bimenya icya kabiri babaza ikibazo akacyumva vuba akacyumva neza none hari umuntu usanga yiza ahantu adashaka kuza ikibazo icya kabiri ugasa ntuhe muri mwanya we wose kandi uretse nibyo ngibyo ugasanga nibo bazi ikibazo ntiyumva icyo bashaka kubaza so mu byukuri rero muri icyo gihembwe nabaye wa kabiri sanga damasenyi anshi bice 25 kubera kurumva interrogation zose narazikoze nirangariye ndanje mbereka ko nabaye wa kabiri ya mudushi bice 25 ngerageje no kubasobanura ko twateze interrogation zararangiye kandi interrogation nazo ziba kuri birote barambwira ngo ntagire ibyo twari twemeranyije ubwo mbobrije ko mu gihembwe cya gatatu ndi kwigira n'icya leta ngomba kuba n'uwambe kuko twateze tuba twateze bagiye kureba basanga damasenyi atabaye wa mbere batangira kubahereza ninde wabaye wa mbere basanga biroteri wa mbere nibyo yibitseho so ntabwo nigeze nkunda kuba uwa mbere nakunze kuvuga ngo icyangombwa nuko ibintu mbizi kurenza kuvuga ngo nuko nagize amanota menshi kuko narababwiye none se bari abahungu impamvu baba ba mbere baraboroka cyane bafata ibintu mu mutwe nanjye nawe ubiborotse nkuko babiboroka nawe wabo wa mbere so mutabazi ubwo buntu yarabugiriwe bwo kuwa mbere atigeze akandagira muri class cyangwa se atize ariko nanone hanze ahangaha ntabwo aricyo kiba gikenewe gusa n'igihe usanga cyane kibazo ubundi ibintu umuntu ufite mu bitekerezo hagutse akwiye kuba atekereza ati nkwiye kuba ndeba mutabazi ibintu ari gukora nkabitindaho sinzi kumva ikibazo cyawe aho gishaka wenda kwerekeza mu buryo umuntu ashobora gutekereza yagutse hari abantu ubona batekereza ariko ukabona atekereje nk'uyu munsi undi yatekereje ejo abo bantu bashobora guhuza ushatse ko kuvuga wenda ko umuntu ashobora gutekereza ibintu bigufi agatekereza ibintu areba hafi noneho undi akaba yatekereza ku rundi rwego icyo cyo ubundi kintu cya mbere bigaragaza yuko ufite ikibazo swat ufite complexe d'inferiorite kutize cyangwa se kuwizura umuswa yego ufite complexe d'inferiorite kutize cyangwa se kuwizura umuswa cyangwa se ufite ama traumatisme mu bwana bwawe runaka hari igitabo nahoze ndi gusoma cyitwa ngo les offeler gouverneur le monde sinzi biri aho ngaho abana bakuze ari impfubyi akenshi bakunda kuyobora isi kandi bakayobora igitugu abana bakuze nabi reka dukoresha iryo jambo so uwo muntu wacyanditse rero agenda barabanditse batatu cyangwa abo nk'abane bagenda bagaragaza proof z'abantu bagiye bayobora mu buryo bitandukanye ibihugu bitandukanye byaranzwemo igitugu bakagaragaza uburyo bagiye bagira maltraitance mu buryo bwa bakiri abana ari nayo mpamvu nkunda kubwira abanyarwanda nkababwira ngo niba ureba amateka dufite ukareba abayoboye n'ubwana bwabo n'ibibazo baciyemo kugira ngo bagere ku buyobozi hari ibintu ugomba gutorera so kuko byanga bikunda hari ikintu badashobora gucika kuko muri psychology turavuga ngo ni ba Sigmund Freud urabona psychology abantu bayizamuye cyane umuntu wa mbere n'umuntu bita Sigmund Freud agira abyara umwana bita Anna Freud yispecializa ku bintu bya therapy y'abana cyangwa se psychology y'abana haza uwitwa Alfred Adler niwe wakunze kuvuga ku bintu bya complexe d'inferiorite kuko nawe yari afite ikibazo cy'uko yari umuntu nyine usekeje nk'uko wabona umuntu w'igikuri ufite n'inyonjo so byanga bikunda abantu bagiye bavumbura ibintu akenshi nuko baga bari mu kibazo yaranyiswe ikibazo akagikoraho research uherutse kubona igikombe cy'umupsikologi wa mbere mwiza mu myaka itambutse bita Eric Erikson ntabwo yigeze yiga psychology
kandi hari aba doktori muri psychology we yize normal primaire arigisha ariko ahura na Sigmund Freud ambere yuko asaza barabana igihe kirekire rero je ntabwo nizera mu bintu by'amashuri cyane nizera mu guhura n'umuntu z'ibintu akakwigisha nkuko ba Paul bigaga Paul yavuze ngo nigiye ku birenge bya Gamaliel waraza ukicira ku birenge bye ibyazi byose akabikwigisha so tete a tete nta bintu byo ngo so no na ba Plato na ba Socrates akeshi niko bigishaga ba disciple ba mwaricaranaga ibintu byose azi akabikubwira na Yesu urabona ko ariyo style yakoresheje duwicara hano ibintu byose nzi nkuru ndeba nkwereze ukore nkureba ngende mukosora noneho kuko du sharing a life tugenda na every time uzaba nkanje cyangwa se ibyo nzi na uzabimenya rero nkavuga ngo uwo Sigmund Freud ni wavuze ko bigoye kugira ngo uhindure icyo wabaye cyo kugeza ku myaka 8 donc nimba ushaka kumenya kana kaninde murebe kuva kuva vutse kuva ari munda voilà kuva ari munda nimba nta kibazo cyabayeho kuri mama we none umuzamu rugeze ku myaka 8 niyo mpamvu navuga ngo nje mutabazi nje mutabazi iyo ufashe indirimbo yajyaga ikunda kuzamo muri radio 94 ukayi playing nari nishimye mita nsesurumeza nk'ababara kandi umuryango wanjye wose uretse mubyara wanjye umwe wagiye nta wundi muntu nzi wagiye undi yabarazize urundi rupfa ariko urumva ntago ndi wa muntu uvuga ngo na nariciwe ndeba ngwenda nibyo byansanye iyo trauma ariko wumve ko nyimbana nayo kubera iki nari mfite imyaka 8 genocide iba umuntu wese rero warufite kuva ku myaka 0 kugera ku 8 byanga bikunda iriya periode iramumarika kuko nibyo bigira wowe donc psychologically ntaga ari ibindi guhimba nwa ngo aba psychologue bagaragaje ko uba ugomba kuba we kuva ku myaka kuva uri munda yawe ya mama kugera ku myaka 8 rero iyo kuva kugera ku myaka 8 wabayeho nabi iyo wagize ama choque azana traumatisme byanga bikunda ushobora kugenda ukiga ushobora kugenda ukaba umuntu ukomeye ariko mu byukora ntihabura mutwo tuntu rero muri utwo tuntu tutaburamo nibyo ngibyo ushobora kugenda bizamo kuba umuntu ashobora gutekereza ibitekerezo by'ubwenge ugatangira kubona ikibazo kuba umuntu ashobora kuzana ibintu utatekereje ugatangira kubonamo ikibazo ariyo mpamvu umuntu akubwira abantu nkabwira ngo mutabazi kuvuga ngo navuze ibintu ngo by'agatangaza ntago navuga ibintu by'agatangaza ngerageza kuvuga ibitoya mfite muri njyewe kuko ndabizi hari hame muri 48 laws of power igitabo cyitwa 48 laws of power rivuga ngo never outshine your master nushaka kugaragaza yuko urenze umuyobozi wawe muri style z'imiyoborere zimwe na zimwe umenya neza yuko imbehe yubamye cyangwa se ibibazo bigiye kuvukira kuko bene abo ngabo ntago bashaka yuko hagira ugaragara nkaho amurusha gutekereza so rero icyo gihe kugura nabo kuri ubu ngubu none si umuntu akwandikaga kugangura umuhanga ngo ufite ubwenge bwishuze no kuvuga ngo ariko ibyo bintu bivemo vumva yuko nyina afite icyo kibazo afite ikibazo cyo kuvuga ngo none wavuga ibintu system itatekereje kandi bigaragara ko ari byo bifite ireme bigasa n'ibiridikiriza abayirimo ariko njyewe ntago njya mvuga ibintu bisa n'ushaka kuridikiriza n'importe qui ahubwo ndavuga ngo ikindi gihe kugira ngo beridikire kuko nimba wenda njye mvuze n'uko nzi kuvuga ariko n'uriya muturage yabireba agakabona satie pas debout uvuga ibintu nyine birahari donc buri wese yanavuga usibye kwitinya none ukareba ukavuga ngo uriya muturage uri ku ruhande ahubwo njyewe ndagira ngo ufashe iki iyo myanzuro mbere yo kujya kuyifata wajye ushaka swate wenda njye mfite ikibazo da shaka abandi bantu nkanjye muntu ba bantu ubanze ubagane ubanze mugane kuri imyanzuro hari ikintu twita brainstorming tujya mu cyumba hano tuzi icyo dushaka kugeraho mu gitekerezo umwanzuro ushaka kugerwaho none wese akazana igitekerezo wese nikirimo ubusazi wese akakizamura byose bikandikwa hariya none tukabishungura byose tukareba igifite imbaraga kurenza ikindi so icyo gihe iyo bikozwe wena twa imyanzuro yafashwe reka dufunge nta kusohoka mu karere okay kubera iki nta usohoka mu karere noneho
wewe uzanye uwo mwanzuro abizi iyo myanzuro abatekereje iyo myanzuro bakavuga ngo nukubera ABCD. Okay, none none mugiye kuvuga nizembogamizi zishobora kuza mu ishyirwa mu bikorwa ry'imyanzuro ku baturage bayihuzima bwose muri iki gihugu mukabasha gukoresha imagination yanyu, kuko ubundi ikintu twita sagesse ni iki? C'est la capacité de prédiction. Wisdom is the capacity to predict what will happen when you do this or that. Ni nkora iki kintu kiraza kubyara iki, icyo ubwo bushobozi bwo kuba namera nk'uhanura cyangwa se ure uwemeza ngo biragenda gutya nicyo twita ubwenge. Nk'urugero umuntu agiye mu muhanda akambuka hari imodoka ifite iri kugendera ku kilometero 100 mu isaha, akambuka ari mugeze iruhande kuri metero 6 kamugonga ahubwo ate umuntu ni kigoryi ni debile mentale ni kubera iki yagomba kubona ko imodoka umuvuduka iriho naha hagaze atarambuka itaramugonga. So mu byukuri rero wenda urwo nurwego ruto rw'ubwenge, urwo nurwego ruto rw'ubwenge. Ikindi kintu abantu bagomba kumenya ibintu bya decision making byo gufata imyanzuro no gutekereza critical thinking ni ibintu byigwa. So nimba rero dukeneye kuzajya dufata abantu bari mu nzego z'ubuyobozi, kandi mvuga inzego z'ubuyobozi rimwe na rimwe hari igihe abantu bahita bumva babandi bari mu myanya y'ubuyobozi bariya n'abapoliticiens ngende kuvuga abadecrisien abantu batekereza iriya myanzuro ko nubwo tujya hariya twaba ngo ngirene PM ntabwo honorable ngirene ari we ubatekereje biriya bintu, haba hari abantu bashinzwe kubitekereza bakabimuha. So noneho bajyanye n'inama y'abaminisitiri aho gwenda bagafata ibintu byatekerejwe bakabiheraho bafata imyanzuro nk'aba ministri. Dutrifaso ntago ari utekereza ntuze do base ntago ari abikora. So mu byukuri rero biragaragara yuko bashobora kuba badakora akazi kabo wenda bakirwa ari sinzi ibyo birwamo cyangwa se bafata akazi kenshi bakabifata la leger bakabifata badafite umwanya wo kubishyiraho umutima. Rero mutabazi yo mvuga ahubwo akaba ubifata neza akavuga ati kuko nzi ko ari mutabazi nimvuga ibintu bitari mu ubwenge buhamye ari buze kugaragaza uko ibintu byakabaye bikorwa kugira ngo turusheho kubona umusaruro muzima. Rero ibyiza ahubwo namugira n'inshuti nanjye njya mu nama nkabanza tukiganirira cyewe twaganiriye ntago ndakabate yana byose nzi ndabigukunda bigukubita nurangiza wowe ugende ubikoreshe muri ya nama ahubwo nk'ari ibyawe watekereje bahita ubwo bakuzamura n'ejo mu gitondo. Mu by'ukuri rero ntago mutabazi akabaya abonwa nk'umuntu wo kubwirwa na buretse ko nabonye nk'abiri cya batatu cyokoze nari n'abandi bamvanye muri groupe yabo wenda bitinyira yuko kwibamo byabakoraho ariko ubwo ni bwa bwoba buri natire bw'abanyarwanda. Umunyarwanda usanga yakugira ubwoba ngo barakumerera nabi kandi nta n'uraguhamagara.